nkuko bamaze kubimenyera nyine buri wa gatandatu ugera ku isaha ya saa 12 kugeza ku isaha ya saa moya tuba turi hano kuri BTN TV turimo kwamamara turebe uko byari byifashe mu myidagaduro muri cyumweru cyose dusoje ndetse n'uko byifashe muri weekend tubazanira abatumirwa bagiye batandukanye bafasha gutarama ndetse munabona n'impano shyashya ziri kugenda zizamuka mu muziki wacu murabimenyere rero nkuko bisanzwe ninjye yivayeritse tubana muri segment zacu kuzosukaresha tu duhera ku makuru ya showbiz updates hanyuma tugakurikizaho new talent tugahita tuzana umutumirwa w'umunsi ntujye kure ya televiziyo yawe uyu munsi ngufitiye abantu badasanzwe ewan ni show turaza kurya show nimba ukunda gakondo nimba ukunda abahanzi bagiye batandukanye barimo ba Kamariza na ba Cecile ndagusaba ngo ntujye kure ya TV yawe kuko mukanya uraza kuryoherwa natinze reka mitse manuka mpera ku makuru ya showbiz aba yagiye agarukwaho cyane kurusha ndi muri iki cyumweru turi kugana ku musozo wacyo amakuru ya showbiz rero reka mpere ku nkuru y'uyu mugabo muri kureba inyuma yanjye muramubona kuri screen zanyu yitwa Bushali Bushido uyu mugabo kuri ubu ngubu yongeye gutabwa muri yombi reka mbivuge nitonze kuko ni ibintu bitunguranye ni ibintu bidasanzwe binababaje kandi murabizi ko mu mwaka ushize nabwo mu mpera muri aya mezi hafi mu kwa cumi gutyo nibwo umuraperi Bushali yatawe muri yombi azira ibiyobyabwenge kuri ubu ngubu tuvugana muri iki cyumweru ku wa kabiri nibwo inkuru yatangiye gusakara ku mbuga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bitangira kuvuga ko uyu muraperi Bushali yatawe muri yombi kugeza ubu ngubu amakuru mfite nuko koko uyu muraperi yatawe muri yombi akurikiranyweho ibiyobyabwenge nanone birababaje ku bakunzi ba rap ku bakunzi ba hip hop ku bakunzi b'uyu muhanzi by'umwihariko ni inkuru idashimishije yatawe muri yombi afatiwe inyamirambo amakuru mfite avuga ko yari ari kumwe n'abandi bantu bagiye batandukanye by'umwihariko umuraperi Slim Drop murabizi Slim Drop n'ubushize n'umwaka ushize nabwo bari kumwe bafungwa nanone bongeye kubafatana ariko kuri inshuro ntabwo ari Slim gusa bari kumwe kuko ngo yari ari kumwe n'abandi batipe be benshi bagiye batandukanye murabizi abaraperi bakunze kubita abapampe yari ari kumwe n'abandi bapampe be bagiye batandukanye bafatirwa inyamirambo mu gace ka hariya kuri 40 barongera bajyanwa batabwa muri yombi kubera ibiyobyabwenge kugeza ubu ngubu ngo uyu muraperi akaba afungiye igikondo nako ntagafunze ko buri igikondo ni mu kigo ngororamuco reka tubyite mu kigo ngororamuco hariya igikondo amakuru rwose ari kuvuga ko mu gihe kitari cya kera mu gihe kitari kinini cyane uyu muraperi nawe ashobora kwerekezwa iwawa my god ibi bintu noneho turabyita iki nta muraperi utagiye gufungwa nta muraperi utagiye kujyanwa iwawa abaraperi mu by'ukuri mugerageze mwisubireho mba mufite n'abakunzi benshi mba mufite urubyiruko rwinshi mba mugomba kuinspiringa kubera iki mujya muri ibi bintu by'ibiyobyabwenge kubera iki tujure abaraperi ngaho reba bavuyeyo ba Young Tony ba Neji the General ba Fireman hagiyeyo Bushali na Slim Nande mbere yabo hari abandi gutyo ibi ni iki kweri abaraperi amaherezo araba yahe birababaje ku bakunzi ba Kenya Trap ariko nta kundi byagenda reka tubyakire gutyo nyine ahubwo dusabire uyu musore nimba Imana nimba navuga ngo Imana imutabare ntagiye wawa nimba navuga ngo ajyeyo agororwa azaze nawe ameze neza nk'abandi dore ko abagiye bose baza birahira bavuga ati abantu ntabwo nzongera gukoresha ibiyobyabwenge namenye ukuri neza kw'ibintu uko bimeze reka tuve ku nkuru ya Bushali uri kubarizwa hari igikondo tuhite dukomereza ku wundi muraperi mugenzi we ari Riderman muri iki cyumweru rwose yakatiye minisiteri yarayibwiye ati mwebwe ibi bintu byo kuza muca indirimbo z'abaraperi cyangwa abahanzi bagiye batandukanye ngo baririmba ibishegu no ntabwo ari byo mwagakwiye kubanza ahubwo
mwagakwiye kubanza mukadufasha mugafasha umuziki mugafasha abahanzi hanyuma mukazabona gukora ibyo byo kuza muvuga ngo abantu baririmba ibishego. Ibintu Riderman yabivugiye kuri televiziyo y'igihugu yaravuze ati rwose ntabwo ari byo minisiteri yari kwiye guheraho, bari bakwiye ngo kumanuka bakava mu biro bakaza bakajya kuri tele bagafasha abahanzi barangiza ibi byo kuvuga ibishegu indirimbo z'ibishegu kuzihagarika bikaza nyuma. Ariko ku rundi ruhande ntabwo ibi bintu Riderman abyumva kimwe n'abandi bantu bose bakurikirana umuziki nyarwanda cyangwa abakunzi ba muzika nyarwanda, kuko aravuga ati se ibishegu nibyo bizatuma mutera imbere, baze ba supporting ibishegu biri kwangiza abana. Kandi koko mu byukuri nanjye ingingo sinzi ko nayumva kimwe n'uyu muraperi, kuko nimba abana batari kwiga bose bari kwirirwa mu rugo amezi hafi arindwi agiye gushira cyangwa umunani batari kwiga, ikintu cyose ikintu bari kwitaho bari gukurikira cyane ni umuziki. Rero kumva indirimbo z'ibishegu ugashyigikira ko minisiteri itazivugaho ahubwo igomba kuza ikabafasha ibafashe mukomeze muririmba ibishego, so ibyo bintu rwose sinzi abantu bafite ko babyumva mu buryo bugiye butandukanye. Yego minisiteri cyangwa izindi nzego bireba bari bakwiye gufasha abahanzi, kandi ntekereza ko banabafasha kuko no mu minsi ishize hari miliyoni 300 zatanzwe ku bahanzi batandukanye bafite imishinga y'iterambere. Sinumva rero uburyo uyu muraperi avuga ko minisiteri itari kwiye guca indirimbo z'ibishegu ahubwo ikabanza igafasha abahanzi. Buri wese afite uko abyumva, buri wese afite uko yabyanariza, ariko byari binakwiye ko indirimbo z'ibishego leta nayo igira icyo izivugaho, kuko ireberera abanyarwanda muri rusange, iratureberera twese by'umwihariko urubyiruko rubakunda rukurikira abahanzi umunsi ku wundi. Ntabwo ibyo bintu rwose bagakwiye kubireka, bagakwiye kubyitaho, ahubwo nuko ntarabona itangazo rya minisiteri rica izi ndirimbo ntabwo ndaribona. So sinzi rero ukuntu uyu muhanzi we yumva ko ibyo ngibyo minisiteri itagakwiye kubyitaho ahubwo ikabanza kubafasha, ariko baranabafasha. Ubwo Riderman nayo niko abyumva. Reka tujye twikomereza ku nkuru y'umwe mu bahanzikazi bakomeye cyane hano muri Afurika, ariwe Tiwa Savage. Tiwa Savage ni umwe mu bahanzikazi bakomeye rwose, ukoze urutonde ari muri batanu ba mbere. Kwanza batanu ni kure, batatu. Kuri uyu mugabane wacu uyu mukobwa ari mu bahanzi batatu ba mbere bakomeye mu muziki. Kuri ubu yatangaje ko yifuza gukorana indirimbo n'umuhanzikazi w'umunyarwanda. Wowe udukurikiye muri aka kanya, urumva ari inde muhanzikazi wo mu Rwanda wahitiramo Tiwa Savage ko bakorana indirimbo? Mu kiganiro uyu muhanzikazi yagiranye na RBA, yagiranye na mugenzi wacu Lucky hariya kuri RBA, yavuze ko yifuza gukorana n'umuhanzikazi wo mu Rwanda, ndetse asaba ko uyu munyamakuru Lucky cyangwa abandi bakurikiranira hafi muzika bamufasha bakamuhuza n'umuhanzikazi wo mu Rwanda akaba ari we bakorana indirimbo. Urumva niyo bavura ari nkubwiye ati ari nkawe, ninde wamuhitiramo mu bahanzikazi dufite bakorana indirimbo? Urumva ari inde twamuhitiramo? Ubwo iki kibaze mukanyuze kunyandikira kuri SMS cyangwa kuri WhatsApp mbwira uti njyewe Tiwa Savage namuhitiramo gukorana n'uyu n'uyu. Ubundi turebe uza kugira amajwi menshi, nubwo atari twe yasabye kumuhitiramo, ariko byibuze hari ishusho. Namwe mukurikira muzika nyarwanda hari ishusho, muzi ko abahanzi bacu bahagaze bose, ubwo byanze bikunze mwagira ishusho y'uwo bakorana. Reka dukomereze ku nkuru ari nayo tugiye gusorezaho, ubundi tugahita twakira umutumirwa wacu wa mbere. Ni inkuru y'umuraperi y'umuhanzi w'injyana ya Afrobeat. Nagiye kuvuga umuraperi kuko abaraperi rwose bakomeje kutubabaza. Umuhanzi w'injyana ya Afrobeat ariwe Davis D unahagaze neza cyane muri iyi minsi, yashyize hanze indirimbo nshyashya yitwa Ifarasi. Iyi ndirimbo yari itegerejwe na benshi dore ko yari amaze igihe ari kuyamamaza ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Kuri ubu rero yamaze kugera hanze.
abantu batangiye kuvuga amagambo agiye atandukanye ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bavuga ati indirimbo irimo ibishegu, abandi bati ibishegu mwabyumvise hehe. So nanjye ntago mvuga ngo iraha cyangwa iraha ngaha, wowe gishake jya ku rubuga rwa YouTube uyishake uyumve, ubundi uzatubwira nimba warumvisemo ibishego cyangwa nta bishego birimo. Dore ko nyiri ubwite bavuga ati njyewe nararirimbye, ubwo buri wese yumve ibyo ashaka, ariko we ntago yemera ko hari ibishego yaririmbye. So nawe nuyumva nyiri uguraza kutubwira cyangwa uzatubwira nimba wumvise harimo ibishego cyangwa uko wabyumvise. Ubu rero amakuru narimba afitiye nayo ngayo, tugiye kurya show nayo babwiye ko mbafitiye abatumirwa uyu munsi badasanzwe. My friend nugiye kure mu kanya gatoya, ngiye kugaruka ngarukanye umunyempano w'umunsi, nyuma ye cyose twakira umutumirwa uri buze kuturisha show. Ndahamya ko ari abahanzi n'abasuna amasura mashya muri muzika nyarwanda, ariko bafite impano. Please bafite impano, murabizi ko BTN mu byo twiyemeje harimo kuzamura impano z'abahanzi bakiri batoya cyangwa amazina mashyashya muri muzika nyarwanda. Ndaje gatoya mu kanya gato ndetse nkugarukanira umunyempano w'uyu munsi. Yes, nari mbikubwiye ko ngiye guhita ngaruka nkuzaniye umunyempano uwo munsi. Mwabibonye ni new talent, ni impano nshyashya twakiriye uyu munsi. Reka nkuko bisanzwe hano iyo twakiriye umunyempano atangira twereka ko koko ari umunyempano, mbere yuko unavuga n'amazina yawe uhita utangira ugaragaza ko uri talented. Ngaho uhita udukorera mu mihogo ubundi bahite bamenya uwo ari we. Imirwani mani iri mu mubu w'ikivubu, ndagwidari mutoya yatwanyaguje idubu, ibuka yari kwibabuzwaga idebe induru n'amakondera ngo umujyi uhinduke ivunangere. No ndakoribara Ndakoriba. Izina rero kuri sobanura yabingora cyane kuko bisaba ibintu byinshi. Iyo abantu baryumvishe bavuga si umuhanzi utangiye yigita kaminuza na n'umuntu muzi mu kagari, ariko ntabwo ari njye wita kaminuza. Kaminuza ahubwo ni ministry yanjye, ni umurimo ndimo. Izina ni ukuvuga ngo riva ni izina nakuye mu byanditswe muri Zaburi irimo 28:28 cyangwa muri mu migani 9:10 irivuga ngo kubaho Uwiteka ni bwo bwenge. Aha hantu rero tuzi hava ubwenge muri rusange, institution zitanga ubwenge ni ama university. Ni bwo bwenge burenze. Ni ukuvuga ngo rero nanjye mfite mission yo guha abantu ubwenge, kuko ubwenge bwa nyabwo ni ukubwira abantu ngo ni ukubaho Uwiteka kuva mu byaha niko kujijuka. Ni ukuvuga rero ngo naho icyo cyanditswe kiva n'izina kaminuza niho riba. Ndi umuntu ubwira abantu ngo wigisha abantu kujijuka bya nyabyo no kumenya ubwenge bwa nyabyo, niho mbera kaminuza. Abahanzi mugira ibyanyu kabisa. Kaminuza wiza, kaminuza. Ubwo ntatinze ubwo nyine watangiye, urumva izina iyo umuntu yari kwiintroducinga akavuga ngo muri Zaburi ni iki, tayari ubwo abadukurikiye bahita babyumva ko uririmba indirimbo za gospel. Siko bimeze? Aho kugira ngo wenda mvuge nk'umuntu uri mu ndirimbo za gospel, ahubwo numva wari washingwa wavuga ko ndi umukristo. Uri umukristo ariko w'umuartiste. Kubera ko mfite nubwo turi mu muziki ubu ariko nkora amafilime, nkora utuntu dutandukanye n'umuziki, nshobora no kugira indi inspiration. Cyokora ntabwo nibona naririmbye urukundo, ariko nshobora kugira indi inspiration. Ariko cyane cyane 99% ntekereza ko indirimbo ngomba kurimba ari izihimbaza Imana. Ari Imana n'urukundo se habanza iki? Udatekereza ko naciyeho iteka baririmba urukundo, nanjye naruririmba. Mfite n'indirimbo itari gospel so far nakoze, ariko
habanga wari ariko nagiye kure kandi warumbaje ngo imana n'urukundo habanzi ma akurikiraho urukundo imana ni nayo urukundo imana ni nayo urukundo no kubitandukanya nabyo biragoye hanyuma se buri abaririmba urukundo n'abaririmba gospel cyangwa umu gospel aririmbye urukundo hari ikibazo biva ku muntu uko byumva ariko giye numva nta kibazo umva nta kibazo numva nta kibazo kuko sinzi niba ugira umukunzi njye mfite umudamu njye mubwira nti sweetie ndagukunda uri mwiza yes ubwo rero mu byukuri nibirye jambo atari ribi na gitara akaba atari mbi kirese n'iminsi imanta ari giyemo ari yo bihindura icyaha ariko ubundi urukundo kururimba ntabwo ntekereza ko ari ikibazo n'umuhamagaro w'umuntu n'amahitamo y'umuntu aho ngaho reka mitse nkubaza aka kantu kugira ngo twete twongera tukugarukeho vuba vuba mani mate ari mu bahanzi ba gospel namenye kuva kera twaramumenya benshi kuva kera nyuma yabivuyemo yigira mu kuririmba urukundo reka mvuge urukundo n'ubuzima busanzwe yego kuri wowe ubifata gute yaratanye cyangwa jewe hari indirimbo y'urukundo idafite ikitwaye ariko hari indirimbo y'urukundo itarimo indangagaciro za Kristo ukurikije izo ngo iyo ndirimbo uvuti jewe nkurikiye uko mani marita aririmba n'indirimbo aririmba ntabwo nari numva indirimbo idafite indangagaciro zabyo za Kinyarwanda cyangwa za Gikristo rero wenda abaye kumujyaginga cyangwa kumubona nabi byaba mu bindi bintu bindi wamubonyemo ariko umfashe indirimbo ze nkanjye nkazishyira ku munzani ntabwo mbona indirimbo navuga ngo indirimbo ntabwo ifite indangagaciro za Gikristo kuri wowe nta kibazo njye kuri jewe nta kibazo hanyuma umaze igihe kingana iki ukora music? Ubuse maze imyaka ingana nk'iyo mfite ngira ngo ukora music? Nkora music ariko wenda uzi ko ntabikoraga bunyamwuga ariko ndi umuntu wakuriye mu rusengero ndi umuntu watangiye kudirija korali z'abana kuva mfite utwo imyaka mike ngira mike ishoboka hano utangira kumenya kuvugana namenye kuvugana n'anaririmba ubwo rero ni gutyo bimeze umaze gushyira hanze indirimbo zingana gute? Ubu ngubu mfite hanze videos n'ebyiri harimo nanone iyo nakwita nka lyric video imwe hakaba n'andi ma audios nanone atatu ngo indirimbo zanjye ni nk'esheshatu indirimbo esheshatu yego ha album tuyitegereze ryari album ni vuba niyo ndimo gukoraho n'ubundi ntekereza ko izaba iriho indirimbo icumi urumva rero maze gushyira hanze nk'eshesha turetse ko harimo ebyiri zitazajya kuri album nk'iyo nakubwiye indi itari nayita nka bonus track iyo nakoze itari gospel ni indirimbo ugira inspiration mu buzima busanzwe ngo kumva ifite icyo wavugaho harimo n'indi ndirimbo ya noheli n'ubunani izo ngizo numva ziri ku ruhande rero so far navuga ko nsigaje nk'eshesha tukuzigomba kujya kuri album yanjye ya hanyuma niki uzanye cyitandukaniro ryawe n'abandi bahanzi dusanzwe tuzi mu muziki wa gospel itandukaniro ririmo nuko nzibanda cyane kwibanda cyane byumvikane ntabwo mvuze ngo nibyo nzakora gusa ariko numva mfite mission yo kuba kuvuga ubutumwa cyane cyane mu rubyiruko ubwo rero numva nzibanda cyane ku njyana zikunzwe n'urubyiruko okay injyana zikunzwe n'urubyiruko uhere kuri iyo ngiyo turakora ibara fitre ragakunze kaya karirimbo ikuntu kwikira satani rwose hanyuma turi kugara ku misozo ko tuba turi kwirukanka urabizi ibintu byose biryoshye akenshi bibangamirwa n'amasaha ya n'ubuhe butumwa ufite ku mutima wabwira abakunzi ba muzika nyarwanda n'abakunzi bawe by'umwihariko ubutumwa mfite bwa mbere ni umwanya mwiza mba mbonye icyo nabanza kuvuga ni ugukangurira abantu kunshyigikira urazi iyo utangiye kenera imbaraga nyinshi cyane ariko iyo abantu bakweretse ko bakira ibyo ukora ubwayo ni motivation ni izindi mbaraga biba biguhaye rero nkeneye abantu banshyigikire bashobora kugenda bagakurikirana ibyo nkora ni kaminuza wise haba kuri social media zose no kuri YouTube hose ni uko kaminuza wise bakanshyigikira bagasubscribinga ubundi nkabakorera akazi keza kaminuza wise indirimbo ze muzakomeza kuzireba hano kuri BTN TV kandi wakoze cyane n'ubutaha nokora n'indi ndirimbo nziza
ntuzatinde kuza kuyitugeza. Murakoze cyane Ritiye. Use narangiza nanashimiye BTN kuba yampaye umwanya nk'uyu nguyu ndatekereza. Yes. Iri mu mashanuza akunzwe mu Rwanda aribwa n'abantu benshi kugira yeah. chances nk'izi rero nkaba umwanya ngana gutya. Bavugana ni n'amamiliyoni y'abanyarwanda. N'amahirwe mwampaye ni inkunga ikomeye. Mukomeze mudushyigikire natwe ntabwo tuzabatengwa abanyarwanda tubafitiye ibyiza byinshi. Murakoze cyane. Wakoze cyane Wiza. Mwamwumvise yitwa Kaminuza Wiza. Yari new talent. Hanyuma ngiye kukurisha show sasa. Mukanya gato ngiye kumuherekeza mugeze hanze ubundi mite ngarukana umwana mutoya ugiye kukunyemereza wowe uri kureba BTN. Ntugiye kure, ntuhindure channel. Ikiganiro ni Amamara Showtime. Nitwa Iva Eritier, ndaje mu kanya gato ya twikomereze.